Yola gazi uko mubizi iyi ni TV ya mukunda muri beshi. Muri no minsi nagiye mbahama VPN agiye atandukanye ariko uyu munsi giye kubaha indi VPN. Nagerageje kubaha short video yayo kuri no yo channel yacu abeshe nabwo mwigize mu yibona cyangwa ngo uvuge ngo mugiye kwikoresha. Bishe mu bwibuke neza nabahaye Vinet VPN ingiye. Mbere kuryo ba estara maje kubera kuryo ba estara hano dore na estarins mbere kuryo ba estara ituyivuyeho ngiye kubaha indi cyashya y'ubwenge bikora neza. Okay, indi VPN ni ihe gaze mwurikireho gatsoya mbereke nabwo ndi butindika ruka video kamera iminota 3 kuri 4 kura subscribe like and comment ndi birakenewe ahubwo turavuye stack mwarayibonye fayero yayo abayishaka bayandikira nka iba ya stack. Okay, reka mbe gikuyeho tugiye komeza turebe indi WhatsApp cyangwa indi VPN babambe sorry tugiye kureba iyi ngibita your freedom VPN irakora neza cyane kandi no VPN hano ikindi ngiye kwabwiraho ikorana na Tigo. VPN ni VPN y'ubwenge ikorana na Tigo na indi ni ywa Freedom. Ndaza turi buze kuri VPN yacu kamanzi nyirininge turi buze hano tuza kuri VPN yacu aha tuyikande irafunguka dukore okay ureta join us on Telegram uri bukandira tana group joining nurangiza mbibutse neza kingi dasaba file iyi ntabwo isaba file gusa ikintu ndi bukore akamanze mpande mezanye maze mumbaza nimba ari VPN cyashya yagaragaye nimero yanjye na yindi 0783535394 ni iyingiyi nimero yanjye bibaye ngombwa yuko muri bukenera indi murandikamo 0723 83 01 iyi ni indi nimero yanjye nkoresha ya Tigo zose zikora kuri WhatsApp. Reka twikomereze aho twari tugeze kandi mwibutse kuri subscribe like and comment kugira ngo ubuzima bwacu bugende burushaho kugenda byite bukomera kugira ngo tumenye uburyo twinjoyinga internet yacu vayo hano murano masava yose hano murabona direct wifi mobile data urakomeza umanuke uhige handitse ngo kama kwereke hano ariyo dufite bita Congo Airtel Rwanda diri buzu gahiga ariko hano harimo nk'amanuza amwe amasafa amwe namwe agiye akora mu Rwanda agiye atandukanye harimo iyo bita yakayilo harimo indi bita kanyirebe nyababwira ikora mu Rwanda nayo ndikora mu Rwanda ni hita katurebe ndi kora mu Rwanda niheta iya kayilo iya kaye kayilo nimbari karaloro kayilo dufite kayilo nikora indi mu Rwanda nyuma ya Congo Rwanda Uganda nayo irakora ya Airtel Uganda mu byibuke Airtel Uganda nayo irakora Rwanda irakora Congo Rwanda ni hano uri bushyire kuri Congo Airtel Rwanda Congo Airtel Rwanda uzuye uyikandeho numara kwikanda irahita importing mana muri server nurangiza icyo uri bukore hano urabona handitse location auto server hasi handitse network time left urazano kuri handse network uselect ucuzinge Congo Rwanda nurangiza uze ukanda no start mfungure data turebe data zaje start ninga nda start reka turebe waiting for server urabona ko internet yangi giye ku murongo ije
sukuwa beshya muri bona ko ibaye connected none reka mbereke ko ikora neza kurusha ibindi nyarukira kuri YouTube wihuse uhituza YouTube yawe gifunguka wandike ijambo rimwe rivuga ngo ni wowe TV urabone inkunga ikomeye ndi channel yanjye ume subscribe tuzatugenda dukomeze kugenda tubana buri munsi kubwije nuko bukeye ni wowe TV baza yibereke ni utilize igiye kuzaza ibaha ama VPN mashyari ni wowe TV usachinge basayiguha murabona ko ndikoresha VPN bahita batakwereka ibintu by'ipubliciste utamenya runaka wenda n'udio dore no ni wowe TV ngiye kwikanda playing video yaho maze mureba barahita babanza bamamazeho ni wowe TV ni channel nshyashya ifite views enye video nasizeho aha video nifite views imwe ngiye kwikandaho isitangira kujya ubwihuse na publicity ciyemo reka turebi katurebi iyo nimbe titaje directly tutizimana mwana nayitangiye directly izuzanze none reka duhindure nuza turebe aha tujye kuraba past tv aho ngiye kwishyira past tv show past tv show katurebe aha gaze numurambirwe icyo ndiye kubereka mu gusa mumfashe mukore subscribe like and comment mumvuganire okay tugeze kuri channel past tv show katre murabibona yubase bamaza kugira ubwihushize cyane rero ibi nibo bibabwira yuko ibyo turi gukora ari ukuri cyangwa iki Okay, so guys, murakoze cyane mukomeze mu enjoying.